Reka nongere mbahe ikaze nshuti bakunzi babaho neza TV ni wa mwanya nifuriza buri muntu wese kubaho neza ni wa mwanya nifuriza buri muntu wese kugira ubuzima bwiza ni wa mwanya nifuriza buri muntu wese kugira amagara mazima nk'ibisanzwe muri kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima Pajojo mbahaye ikaze aho muherereye hose aho muri mu mpande z'isi aho muri mu bihugu bitandukanye aho mudukurikira muri benshi aho mudukurikira kuri WhatsApp aho mudukurikira kuri Facebook mwibutsa ko Facebook yacu nayo ari Baho Neza TV aho ujya muri Facebook ukandikamo Baho Neza TV uhita ubona ibiganiro byose kuri Facebook aho ushobora no gukanda like ugakanda flow kugira ngo ujye uhora udufollowinga kugira ngo tujye duhorana umunsi ku munsi. Ndabashimira cyane rero mwebwe mwese mwamaze gukanda subscribe, mwamaze gukanda sabone, mwamaze gukanda aho ngaho kuri notification cyangwa notification mwebwe mwese mwabikoze muri abagaciro. Nibutsa nawe utarabikora kugira ngo bikore none aka kanya kugira ngo tubashe gukomezanya, kugira ngo tubashe gusangira urugendo rw'ubuzima, kugira ngo tubashe gusangizanya ubumenyi experience y'ubuzima. Buriya abantu tugenda tubaho mu buzima butandukanye, abantu tugenda tubaho bitandukanye, niyo mpamvu buri muntu wese ashobora kukubwira ubuzima yanyuzemo, niyo mpamvu buri muntu wese ashobora kukubwira ubuhamya bwe ukagira icyo bukwigisha, ukagira icyo ubwungukiramo. Niba hari ubuzima waciyemo aka kanya ubuzima bukaba bwarahindutse, ni byiza ko wabusangiza abandi kugira ngo nabo bagire icyo bakwigiraho. Kandi buriya iyo umuntu ari hano ku isi aba hari ku bw'inshingano, buriya Imana ntabwo yigeze irema umuntu w'umujugunya aho ngaho gusa, ahubwo yamuhaye inshingano. Ni ukuvuga ngo rero niba Imana yaraguhaye inshingano hano ku isi, ubugomba kumenya inshingano zawe, ubugomba kumenya icyo wazi hano ku isi, ubugomba kumenya icyo ugomba gukora kugira ngo ubashe kwitwara neza muri iyi si. Tudatinze rero hari umukunzi wacu uri Nyaruguru yari yatwandikiye atubwira ko bamuroze ibihato akaba abimaranye igihe kirekire amerewe nabi, akaba yarivuze, akaba yarivuje bikaba byaranze, akaba nta kintu imiti iri kumumarira. Uyu munsi rero nagira ngo nkubwire uko wakwivura ibirozi by'ibitegano, byaba ibijaganyuro, byaba ibihato, byaba ibindi bintu watambutse, byaba ibindi bintu bihumanya warenze, ukabyimba amaguru, ukababara mu ngingo, ibintu bikakuzamukamo kumva biri kugutondagira. Hari abantu bicara cyangwa bahagaze akumva hari ibintu biri kumugendamo, akumva biri kujya mu mutwe, akumva biri kujaganyura mu mubiri wose, akaberwa ibyari byo. Uyu ni umuti uvura ibyo bintu byose bigendanye n'ibirozi uba watambutse, bigendanye n'ibirozi by'ibitegano. Ukuvuga ngo rero ibyo birozi by'ibitegano byose hari abantu baba nabo barabaroze, hanyuma kugira ngo abikire bikaba ngombwa ko abitega. Uzasanga abantu bakunda kubitega mu mayira abiri. Niba mu mayira abiri uhasanze uduti cyangwa ibintu by'ibyatsi cyangwa ibifurumba cyangwa amababa, ni byinshi, hari byinshi abantu b'abagome bakoresha. Ni ukuvuga ngo rero uwo muntu iyo bamuroze ibyo bihato akajya mu bapfumu, abapfumu bamuha utwo duti cyangwa bakamuha ayo mababa cyangwa bakamuha ubwo bwoya, biterwa n'ibyo uwo mupfumu akoresha, hanyuma bakamubwira amagambo ari buvuge akajya kubitega mu nzira, hanyuma ubitambutse cyangwa ubirenze akaba ari we ubirwara wa wundi bikamuvaho. Ni ukuvuga ngo rero buriya abantu tuba dukwiye kugira ubushishozi ahantu hose turi, abantu tuba dukwiye gushishoza, uriya no kugenda mu nzira uba ukwiye kugenda ushishoza, udakandagira ibintu byose ubonye, udatambuka ibintu byose ubonye. Niba ugeze by'umwihariko mu mayira abiri, mu mahuriro y'imihanda, aho hantu uba ugomba kuhitondera,
ukareba ko nta bintu bihari uri buhatamboke. Niho abantu benshi bakunda gutegera, niho izi ndwara zikunda gufatirwa bitewe n'iki, bitewe n'uko ya myizerere y'abantu ba kera, bitewe n'imyizerere y'abapfumu, bitewe n'imyizerere y'abaterekera cyangwa babandwa, no kuvuga ngo ibyo byose babibambaga mu nzira mu mayira abiri. Aho hantu mu mayira abiri umuntu ugiye kuhanyura abakwiye kuyitondera. No kuvuga ngo rero niba ufite iki kibazo cy'ibijaganiro, niba ufite iki kibazo cy'ibihato, niba ufite ikindi kibazo cy'ibintu bikugenda mu mubiri ukabutazi ibyo ari byo, dore umuti. Uragenda ugafata amavuta y'intare, wamara gufata amavuta y'intare ukareba ikimera cyitwa rubaba. Ni ikimera kibabana cyane, uwango rero ufata ya mavuta y'intare ukayavanga na rubaba, hanyuma wamara kubivanga ukajya wisiga aho babara, ukajya wisiga ku maguru. Niba ari amaguru usiga ku maguru, niba byarazamutse bikagera mu mugongo cyangwa ku mitsi y'ijosi usigaho. Ni ukuvuga ngo rero iyo usizeho uba ugomba kwihangana kubera ko rubaba irababana cyane. Ni ukuvuga ngo rero uba ugomba kwihangana mu gihe cy'iminsi itatu ibyo bintu byose byakugendaga mu maguru, ibyo bintu byose byakuzamukaga mu mitsi, ibyo bintu byose wumvaga bikugendamo mu mubiri biba byashize mu gihe cy'iminsi itatu gusa. Ni ukuvuga ngo uyu muti ni umuti mwiza ugufasha kugira gute kwirukana ibyo bintu byose. Ni ukuvuga ngo niba waratambutse ibyo bintu ukaba utari ubizi, bikaba bikugenda mu maguru, ukaba wari warivuje waragiye kwa muganga, kuko kwa muganga abaganga ba kizungu nta kintu babona, niyo bagusuzumye bakubwira ko nta kintu urwaye. Niba rero uri umuntu uhora utaka, niba uri umuntu uhora ubabara, wajya kwa muganga bakakubwira ko ntacyo urwaye, bagusuzuma bakakubwira ko nta kibazo ufite, koresha uyu muti. Uyu ni umuti mwiza uzagufasha kugira ngo ubuzima bwawe bwongere bugende neza. Ndakwibutsa gukanda kuri subscribe cyangwa abone, ndakwibutsa kutwandikira kuri Facebook, aho kuri Facebook wandikamo Baho Neza TV ukadukurikirana. Ndakwibutsa kuduhamagara kuri 0 7 1 16 93 27 27. Ushobora no kutwandikira kuri WhatsApp, ushobora kutwandikira kuri email umutinyarwanda@gmail.com. aho hose tuba duhari kugira ngo tugufashe, aho hose tuba duhari kugira ngo tuguhe inyunganizi cyangwa nawe uduhe inyunganizi. Hari abantu bagenda baduha inyunganizi, hari abagenda batwungura ibitekerezo. Ibi byose tubikora kubera mwe, ibi byose tubikora ku bwanyu. Niyo mpamvu nawe niba hari icyo wifuje ko duhindura mu mikorere yacu, tugenda tureba ibitekerezo by'abantu. Hari umuntu uza akavuga ati ibi ntabwo ari byiza mwabikosora, ibyo turabikosora iyo tubonye ko ari ngombwa. Hari n'undi uza akavuga ati njyewe ibingibi ibi ni uko bimeze, mfite ikibazo runaka nshaka ko gikemuka, kuko nanjye nari nagerageje, hari ibyo nagerageje gukemura. Hanyuma ibyo byose nyine ni ugufashanya, tugenda dufashanya kugira ngo turebe ko twagira ubuzima bwiza, turebe ko twagira icyerekezo, turebe ko twagira ejo heza. Murakoze cyane mwari kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima Pajojo. Nagira ngo mwibutse ko niba utuye muri Amerika cyangwa niba ushaka gutembera Amerika, nagira ngo nkubwire ko Murego Octave Murego yagufasha, ashobora kugufasha muri serivisi zo kwimuka, agufasha muri serivisi zo gutembera Amerika. Niba hari ahantu ushaka gutemberera cyangwa niba hari ahantu ushaka kujya utaruzi, Octave Murego abigufashamo, ukagenda ugatembera Amerika ukamererwa neza, ukagubwa neza, akagutembereza ahantu hasobanutse. Murakoze cyane, Imana ibarinde, naho ubutaha.